Hi guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Mbahaye ikaze kuri Radivine TV Show, nanjye nitwa Divine. Icya mbere mbanje kubashimira ukuntu mwansapotinze kuri video ya mbere nabanjeho, mwanyeretse urukundo. Ikintu nabasaba rero cya mbere ni ukukora subscribe, share and comment kugira ngo n'abandi bose babone iki kiganiro bazakomeze baryoherwa. So uyu munsi rero nari mfite umutumirwa kuri njyewe nahereye kera mufana ndeba ibiganiro byiwe nyine. Ok, nkurikira ibiganiro bye pe ndamukunda. So rero ndabizi ko namwe abenshi mumukunda ni Vava, mumuzi ku izina rya Dore Imboga. Vava bites nibyiza amakuru ni meza. Ese ko amazina yawe atari Vava nyine atari Dore Imboga nayahe? Nitwa Valentine. Irindi? Nitwa Nyirasengiyumva Valentine, nkagira n'irindi risanzwe abijuru. Abijuru? Ubwo ni abijuru si ubwo gute? Abijuru Valentine irinde? Ku indangamuntu nitwa Nyirasengiyumva Valentine, noneho akagira n'irindi ry'akabyiniro abijuru Vava. Abijuru Vava. Mese ubwo iyo uciye mu muhanda abantu bose bakakwita Dore Imboga, bajya bampamagara no mu gahuri ruhuko nkabihorera nkigendera. Uzi iyo neza iki bisi mvuye ku Ruyenzi, Dore Vava ngo nuririmbe Dore Imboga, hari abazi yuko mbyanga. Noneho umwe ashaka kumpamagara Dore Imboga, undi ngo muhamagare Vava ngo yitwa Vava ngo numuhamagara Dore Imboga ngo ntabwo ari bwitabe ngo yitwa Vava. Ubwo ngo ninze twifotoze, ninze ngo nimba hagapera mwava kuri Ruyenzi nkarinda ngera Nyabugogo mu kibisi. None se usibye Dore Imboga, Dore Imboga ariko niyo yahitinze cyane. Niyo yahitinze. Usibye Dore Imboga izindi ndirimbo ufite atari hari yo nigeze kumva uririmba, niba ariyo mu Birunga? Mu Birunga. Hajya yitwa gute? Wari uri kuvuga inyamaswa zirimo, niyo Dore Imboga. Izindi hari ingagi ni iki byose n'impara. Biri kumwe. Ubwo iyo ngiye niyo nzi cyane. Byose biri kumwe bigenda uruhiriri na Dore Imboga. Niyo yonyine wasohoye na video yayo? Hari izindi, hari Roma, hari Mapenzi ya Umani, hari Krisimasi, hari na Kabeho Ngoma ngira ngo yarangiye ejo. Ariko ubu ntiturayishyiranze. Utayisohoye. Krisimasi nayo irahari n'amashusho twayikoze ku mwaka washize. Washize? Wari wambaye peri Noweli. Akareka. Wari utarabimenya neza. Ufite ubu ngubu arubumu? Reka nta arubumu. Ubwo ngira ngo zibaye eshanu zifite amashusho. Maze kugira indirimbo eshanu. Mbese ziba kuri nuze yawe? Ziba kuri YouTube ishano yanjye. Njyewe nari namenye iriya ya mbere. Iyi Dore Imboga niyo abantu bamenye, niyo abantu bisizemo, mbese niyo abantu bakunda kurusha izindi zose. Mbese ubu muri kariyeri nyine iyo utekereje uba wumva impano yawe ari ukuririmba, cyangwa uba wumva hari n'ibindi bintu uzakora bisanzwe? Buriya kuririmba bisaba ngo ufite amafaranga menshi. Hari igihe umuntu areba video akavuga ati ino video ntabwo ari nziza, kandi wa wundi wayikoze nawe azi ko ari mbi ariko yabuze ubushobozi bwo gukora inziza. Rero buriya kuririmba iyo uri umuntu wo hasi w'umupagasi nka Vava nta kintu ubona. Kuririmba rwose ntuzigere ngo uzaririmba hanyuma kuririmba bikuzamure nta kindi kintu ukora. Dore rero kuririmba kwiza nasabaga Imana, numvaga naririmba nagira nyanga gukorera akaririmbo k'ubukwe ukampa twaduhumbi 100, twaduhumbi 100 nagira ahandi ntore utundi 100 nkagenda nkagura mu isambu kuko sinize. Uzi iwacu haba imigenda myiza mu mubande, ugahingamo bya bisheke, ugahingamo ya mashu, ugahingamo za ntoryi cyangwa se ukora urumva ukaba umuhinzi mworozi. Nkumva ko igihe naririmbye nkahaha najya ngira gute, najya njye hahandi ubushobozi bwanjye bw'icyo nzakora buri. Igihe nzaba ntaririmbye nzaba nagiye ku isoko najyanye iki? Amashu. Nagiye ku isoko najyanye iki? Intoryi. Nagiye ku isoko nk'iwacu rwose bapakira amakamyo y'ibisheke bakamena inaha i Kigali. Ukabona ko umuturage ufite igisheke afite amafaranga bakaza bakamubaririra umubande w'ibisheke za 500. Urumva nta kindi gihingwa wahinga ngo kigire amafaranga nk'iki nk'ibisheke. Ubwo rero nkanjye Vava utarize nkavuga ngo ngize amahirwe Imana ikampumekeramo ya mpano wo kuririmba naririmba ngahaha, n'ubundi nzasubira ahandi ubushobozi bwanjye buri kuko ntiza. Ariko Vava ntabwo ufite impano yo kuririmba gusa.
no kuririmba okay wabikora nakazi kandi abantu ubu ngubu bivugezeho ndibaza abantu benshi rwose bakunda ibiganiro byawe uzarebe n'indirimbo nyinshi wagiye usohora abantu barazikunze ibiganiro barabikunda ariko se nyabo wamara imyaka mu biganiro ukamara imyaka ibiri ushyoshyora ibyo biganiro ntago bazabihaga nyine nibyo ndi kukubwira wakisoreye n'indirimbo zawe kandi biri seriye ubu ni yazarantina nukuri kwimara nicara hano ari uko nacyuye inote y'icumi nta note y'icumi wampaye ntabyo nazanirwa inshyoshyora si biki ibyo biganiro n'ibiganiro nyabaki wajya ukora kuva ku nukuri indirimbo zawe reka nkubwije ukuri nuzikora numvishe nyine hari uko indirimbo zawe urazikora nureba nk'ubu nk'indirimbo y'amatora urumva ugakora nk'indirimbo y'amatora ukavuga ati ngiyewe nzaririmba ku turere noneho twa turere nihagira n'umuyobozi n'umwe ugupfa agasana ati muzanza n'uriya mupagasi niba akeneye n'akamashini nkamuhe urumva ko iyo nta muyobozi n'umwe ukora nk'ubu indirimbo yitwa kabeho ngoma ni indirimbo nziza pe nziza ushobora gutera kamera mikoro hariya ukaririmbira abayobozi kuko ari indirimbo nziza ivuga ku mihigo ivuga mbese hari ukuntu ababyeyi bajya bavuga nyine nk'ababyeyi bacu bazi leta ya mbere ya kera bakavuga ati usibye no kuba perezida ari umuyobozi mwiza atahukuye ingoma amenya imana yarayimuhaye nk'umurage bitewe n'ibyo babonye byiza yabakore noneho ka kantu ukagashyira mu ndirimbo hari igihe ugira amahirwe umuyobozi akavuga ati ati koko wa mugani y'ingoma niy'umurage atari kuzi ko yanyifurije neza uriya muturage ni benshi uzabona barimo na tuyisenge bagiye bahabwa imodoka bazihawe na leta bagahabwa n'amazu noneho iyo wakoze ka kantu umuyobozi akagakunda akavuga ati uriya mwana ni mumumpera iki ngiki yakoze ubwo icyo gihe ntabwo wishimira kujya muri amerika ntabwo wishimira kugenda mbese urumva ni ya mihigo yawe imana yayikunze wahize ko uzacuruza niba ugize amahirwe ukaba ubonye uburyo ngaho curuza wahize yuko uzakorera imana niba ugize amahirwe ukaba ubonye uburyo ngaho gira gute korera imana ngewe nicyo ndebaho kurusha ibindi byose nimba ari ikiganiro nkavuga ngo iki kiganiro nakoze ni ikiganiro kinsigiye iki ese nakuyemo iki nakuyemo bya bihumbi icumi reka ntege njye gukora ya ndirimbo reka nkore ya ndirimbo niba dushimira ko twabonye umuhanda mwiza nyamasheke cyangugu sava niba dushimira ngoma y'abanyarwanda imihigo myiza hari abafite amabati hari abo duhura bikoreye ibitambaro by'ibirayi n'imiceri bavuye gufata ingoboka harya ingoboka nini biba bimeze gute ingoboka ni abasaza n'abakecuru abasaza n'abakecuru ngo bagenewe amafaranga yabo urumva kuko baba bashaka ugasanga bavuye kuyafata kuri sako rwose ukabona umusaza rwose ari imbere neza uzi ka karyango nyine urabona umuntu uzi banki noneho nari ndunanye n'umukecuru akambwira ariko kuko waje ukamerekeza ukajya kuyamfatira tibura ndahagararamo hariya ati ntibaraza kumutaza rero kiriya ni igikorwa cyiza kandi cyanesheje abanyarwanda bose niba mutaranezerewe ibyo birabareba ngewe naranezerewe kubona umuntu w'imyaka 80 ari mu ntuza muri sako ubundi bayafatira kuri sako abiwacu ikarengera ukabona arimo ari imbere ya biriya birahure ari gufata amafaranga atazi ahantu avuye hariya iyo ngoma nihe atari iy'umurage yahawe n'imana oya n'imana yamushyize none se ni nk'iki mu mihigo nyine y'iwanyu uba wumva kihageze nguwe mu by'ubusa w'imana ukavuga ati mu karere kacu haramutse hageze iki kintu natwe twaba dusirimuza ni nk'iki nyine uba wumva ngewe twajyaga duhora tubona abantu bari mu mazu y'ibyatsi natwe twari dufite urwo rugonyi rw'ibyatsi ariko dufite n'iy'amabati noneho nkabona abantu baba muri ibyo bizu by'ibyatsi imvura yaguye mu ruhavu byavomotse noneho ukavuga ati se ati ubungubu natwe umuntu yagera ubwo abona umudugudu mwiza akava muri ya mikingo akabona umudugudu rero kugeza kuri isaha ngewe ntabwo mvuga ngo ndabisaba ahubwo byagize gute byagezweho niyo mpamvu rero kuri uyu mwaka cyangwa kuri iyi nshuro mperutse kubwira abanyarwanda sinzi nimba baranyumvishije neza bashatse bazagenda gutora batiriwe barushya perezida ngo najye kwiyamamaza kuko uwo batora bagize gute baramuzi n'imihigo barayibonye ubwo rero iyo midugudu y'ahantu bita imacuba hari umwana ujya umbwira ati vava ntago njye nabonye ukuntu mpura n'abanyamakuru atariko
ati muzadushimire perezida wa Repubulika kubera iki imana yabahaye isezerano ryuko leta y'u Rwanda ngo izabubakira ugasanga isezerano rimaze imyaka 20 noneho umwana ngo umuyobozi niwe muntu yabwiye ngo hitamwe ifunguzo tugende tujye kubereka amazu yanyu nk'impfubyi ati kandi uhitemo umuryango ushaka ati nahereye ku muryango wa mbere kuko ni amazu meza nyine urabona ya midugudu y'icyitegererezo abari ku murongo afite n'intuza n'ibigega umwana ahereye ku muryango wa mbere ngo aravuga ngo ndahitamira yo ku ruhande nifite n'akarima nzajya nkinga nk'imboga ubwo rero urumva yuko njyewe Valentina ntago mfite ibyo gushima birenze iby'aba bandi banyagirwaga hari abanyagirwaga bafite byinshi bashima kurenza njyewe yenge ntago ndi kuza rero nsaba ngo hari ikitarakozwe byose byagize gute byagizwe ahubwo ubwo murashima nyakubahwa turamushima tugashimira n'imana yamumuhaye mugani wa babandi ati iyi ngoma si ubutegetsi gusa ahubwo ni n'umurage none se reka rero nkubwire abantu benshi twarawukunze dukunda ibiganiro byawe dukunda nyine n'ukuntu waje nyine uvugisha ukuri uba wowe si byo ariko nyine hari akantu ntabwo dushaka ntabwo nshaka ko uri bubikomozeho cyane ariko ngewe n'ikintu nshaka kugusaba nabonye amavidewo nyine wari utangiye kuzamura iki kamere nyine uvuga nabi kamere ya muntu utukana si byo ariko abantu benshi bagukundira ikintu cyo kumva nyine ubabwira ibintu byubaka bikabasetsa bamwe abandi nyine indirimbo zawe nyine ufite utuntu twinshi n'ibikorwa byawe ufite aho wikuye ufite iki si byo kuba waravuye mu kuba umukozi ugatangira ugakora ibintu byawe ugakora indirimbo ugakora n'utundi tuntu ku ruhande ukaba ugeze ahangaha nyine uri wowe uri gushaka kwiyubaka ntabwo rero bikwiriye si byo ntabwo bikwiriye ko wicara kuri kamera utukana ugira iki ndibaza nawe ubwawe waricaye wenda sinzi niba hari n'abandi bakuganirije kumva ibyo bintu wenda n'abantu wenda bakugira inama ku ruhande bakuze ko atari byiza abantu benshi bangiriye inama barambwira ati rero vava natwe turatukwa ati abantu bakadutuka birenze na kuriya bagututse ati ariko ntabwo tujye duhangana nabo ngo kuri YouTube ngo tuze tubasubize ati kandi tuza tugakora ibyo biganiro twavuye mu rugo bagize gute badututse ati ndetse na benshi bamwe bakatwohereza n'amamesaje ati ariko kuko tuzi indangagaciro y'abanyarwandakazi ntabwo tugira gute ntabwo duhangana nabo mbonereho nshimire na Ribu Ribu burya yarakoze Ribu yarakoze na njya nkunda kuvuga ngo ntabwo nari nzi ko mu rwego rwa leta harimo umwanya w'urwego rwa leta ukora nka kibyeyi hoye burimo buriya Ribu umuyobozi ejo nzi ko yambwiye ngo twebwe rero ntabwo dufunga gusa ahubwo tugira n'iki tugira n'abantu inama ejo wari wagiye bagutumye ejo bantumyeho barambwira ati rero umaze igihe ukora ibiganiro waje ukora ibiganiro turagukunda turaseka ariko ibi iby'ubu byo ntabwo ari byiza umaze kurengera ati ntabwo ari byiza turabyumva ko wenda uriya mugore yakubwira ati fati toroshi wenda ubwire umubyeyi wawe umumurikemo ati ariko wazaga kumwihorera ati kuko ni wowe tuzi kurenza babandi uri gutuka kubera ba bandi bagiye baza nyuma ati rero nujya uhangana kuri YouTube tuzabifatamo nk'iki nk'ikosa ati uyu munsi ntabwo turi buguhane ariko tugutumijeho ngo tukubwire yuko atari byiza ati nugirana n'umuntu amakimbirane ndetse yewe nanagutuka burya inzira nziza wamurega kuruta kugira gute guhangana nawe ukamutuka rero numva biranshimishije cyane numva ko kuba leta y'u Rwanda yafashe umwanya ikajya kureba wa muturage ikamubwira ngo nyuraha nyine numva ni ibintu byiza cyane numva biranejeje cyane mbonereho no guhereza mesaje nk'abana b'urubyiruko umwana w'urubyiruko uba ubyirukira mu kunywa itabi ukabyirukira mu kumva ko urajya ngo ni ugufutuza ngo babyita ngo niba ngo ni abafutuzi ukumva ko hoya ndavuga bamwe bacuruza amafraude ugashimishwa ko uragenda ugafata ibijerekani ugahambira mu mufuka ugaheka kuri moto ugashimishwa ko uranyura kuri abapolisi ugenda wirukanka kandi uzi ko ibyo utwaye leta yawe itabyemera
curuza wahuriyeyo nabona ndanjya mbabona ujye babona njya mbabona impande n'impande ukabona umwana yakuriye mu iseta ry'iki ry'imbobo ukabona abana baranywitabi ukabona abana baba ku muhanda ese uwo bya mwana ntashobora gukoresha amaboko ye ye ntashobora guhingira umuntu ntashobora kujya kubumba amatafari ntashobora kujya kwisuma ukabona abana rwose biciye ku muhanda barimo baranywa amatabe abana baragenda n'ibyuma ejo babana barabamabande akomeye bajye bapfumura amazu usibye ko leti ihori rwana nabiri maso ye ubwo rombe si yo message numva nayibagenera numva ko wa mukire runaka wamenyereye gucuruza ibiyobyabwenge atari butume gufutura ngo wemere ibyo kwikorera ibyo bya kanyanga unyure ku bayobozi wirukanka mbese nkumva ko dukwiye kuba mu murongo nibuze ngo leta y'u Rwanda yanga ikintu kuki umva ko wagicuruza bwihishwa kuki umva ko wakagana nayo ye ubwo rero njye narabakunze cyane ndetse numva no mu biganiro nzajya nkora bya buri munsi nzafatanya nabo kwigisha abo ngabo ako murumva ko icyo kiganiro ibyo bintu mvaba wabwiye nibyo eh nibyo uragira gute wajenya gatare ye wajenya gatare itabishyigikiye yeah. Ukajya kumva abantu bati kanyanga zituruka hehe Uganda none ko izo ziri Uganda wabo urazizana mu Rwanda gukora iki uziko mu Rwanda batabyemera ugashimishwa nuko ako gashashi kaguze magana ngahe wapimye ikigage cyangwa urwarwa urwa 300 ukatungwa nayo ngayo oya nanu yanakuye amaboko mufuka niyo yakorewe icyo gihe cyangwa bibiri rero ikintu kizatuma abayobozi bagufunga imyaka ingahe na bya bindi witaga bike ukabibura wigikora ugikundira iki wigikora ukora ibintu by'amafraude n'ibyo byose ako nibyo usanga hano hanze kandi nabo baba babiza amategeko asohoka buri munsi buri munsi kandi mugani leta ni umubyeyi nako nibitagize buri munsi n'ababyeyi beza cyane ukatangira ukarenzaho karenzaho ukagenda ugafata ibintu ukajya gucuruza fraude ubisiko bitemewe bibi ari bibi ibyo bintu rwose oya tujye dufasha nyine n'inzego warohereze na wa muyobozi we kumuvuna kore nawe ko ari ibye n'ubundi bisanzwe bakurikirana ariko nanone nimuzana ibindi bibazo nawe mwakwitera usanga ari wowe n'ubundi usanga ari wowe wishyize mu byago ubwo rero vavuri hano rwose mwumve ko nyine yafashe umwanzuro agiye guhinduka kandi ikindi mugiye kumubona mu ishusho ya mbere niyo mwamura n'abantu ngo dore ngo uziko vava ngo aseke ngo atukana nagera muri kayitse ejo nanyuze ku kaguru ngo dore ngo vava ngo mwarembye dore imbogo ngo ariko ngo asiga atukana kubi ibaze ako icyo kintu vava reka nkubwire nuko nyine abantu tugira kamere zigiye zitandukanye ariko akantu kamwe konyine ikosa rimwe rishobora gukwangisha abantu bose kandi bagukunda cyane kandi bo rero ntago bibuka ko hari umujinyi ufite wa muntu ahubwo we bareba ku byo wavuze hoye ubutaha ntihagira umuntu wongera kuvuga kuri izi mbuga nkoranyambaga sibyo uzamwegere mu gikari we ntuzamwishyure ngo umuvuge gutya umubwire ati ko byagenze gutya na gutya kiriya kintu buriya wakivuga iki mwicare nyine muganire nk'abantu bakuru umenye n'ahantu byavuye munabivugane umenye n'icyo mupfa n'impamvu yabyo ariko kuza kwishyuzanya nyine kunoze kuri kamera undi ati muzakabwire hoya biraragaba yari byiza kandi hakagira nyine umuntu ushaka gukuramo amagambo mabi biriya bintu ni wowe byangisha abantu abaturage ubundi wowe nabonaga wisengera pe vava wivugira iby'imihigo y'iwanyu wivugira ubuhamya bwawe wivugira ukuntu waje ni kakaje ariko ukuntu nyine ni kakaje neza hari ikiganiro nabonye niba ari kwa Gerard uvuga ngo kuba umuntu kuba wasenga ntabwo bivuze ko umuntu yaza akuvogera hari ukuntu umuntu aza akagutuka mbese akaba yakura n'ikintu yigiza nkana ari ukugira ngo akurebye ubwo rero nuhura nawe uri muri kamera y'umuntu nazavuge ngo uyu muntu koko ngo sinari nzi ko ari uko ateye kandi amagambo yawe mabi yamuhinduye rero umuntu wese agira kamera muri we imubamo
gutya buri wese agira kamera ariko kamera zacu hari ubwo wayikontrola ukamenya ngo ndaha hantu si ngombwa kantu hose nyine twerekana kamera zacu hari ahantu uri ushobora kwiyumanganya ukavuga ati reka nihanga imbere uri isagari ryana njye berananira ni nko kwiyoberanya Nuko yorobeka. Kaina none nuzagenda ngufata umuntu ku ruhande umubwira ati uyu n'uyu nguyu arambangamya mvuga gute mwegere umubwira ati se bimeze gute ko mbona nyine uri ku uri kumvuga hose amagambo nago bivuze aho ngaho ko waba uri kugira kwiyambika uruhu rw'inama kuko hari n'igihe umuntu abikubaza agira ngo n'ubundi nawe nyine ashaka ibyo bitotsi kugira ngo yumve kuri gutuka abo bantu nicyo ndi kukubwira nyine wowe mwegere nkegera umwicaza umubwire se ibyo bintu si byiza ko nabonye umvugaho gutya na gutya byatewe n'iki sibyo nawe nubona ari ikosa ryawe cyangwa ari ikibazo cyawe umwegera umubwire ati se mbabarira wenda nakosheje aha ariko si ibintu bisanzwe sha rero ni ukuri kw'imana burya abantu bisaba ngo kwikontorora buri munsi ibihira bakeye ubu mu gitondo kare nahuye n'umuntu arambwira ngo ngo ni kwa mutimbwe we ntashidutse arambwira ngo umutimbwe ni wowe umutimbwe saka ako yavugaga rero ngo kugira ngo umuntu agutuke wihanganire ngo uvuge ngo uramureka usanga ari ibintu nyine mbese navuga yuko biba bitoroshye ariko abayobozi bo baravuga bati ngo ye turabizi ko ari ibintu biba bitoroshye ariko kandi kuri YouTube kuri YouTube nicyo kibazo nese reka mubaze umuntu wakwise umutimbwe yarakubonye gutyo gusa aravuga ngo ni kwa mutimbwe ngo ni kwa mutimbwe ngo mutimbwe ngo uri kujya he n'umutimbwe ni wowe ako yari joke cyangwa no wagomozira oya nyine ni umuntu mbese nawe abari mu bintu by'amafilime nyine abari umuntu uraho ngaho nyine mbese ugira akavuyo ake byo ndumva ari joke ni nka joke ya ni nka joke ari kurumva ko wowe kutamusubiza nago biba ushiduka wa mushubije kandi bitari iki bitari ngombwa rero n'abayobozi nabo barabiza ubwo bo baravuga bati kuki bivi wanyu bikaza hehe ku mbuga nkoranyambaga kuki mwabikoreyeho mwari muri kugeza ubwo bigeze kuki bitangazamakuru ye ntabwo bayoba ko abantu baboneshereza bagatongana iby'iwacu birahaba ntabwo bayoba ko abantu umwe avunura ataha undi ku nzoga baturanye bagatongana ntabwo bayoba ko umwe abaga ataha undi amazimwe akavaho bo baravuga bati ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se mu ruhame ye ati gutukanira mu ruhame ntabwo ubu rero reka nkubwire nyine ariko ndumva bitazakorohera kuko nk'uwo ngo wakubwiye ngo wamutimbwe ndumva wese umusubiza yaba ari kuri izi mbuga nyine ariko mbuga nkoranyambaga rigakorora ubundi muza gutonganira iki nka mama kuzi ko yibera mu cyaro kuki ushimishwa n'uko bamumurika itoroshi umuntu ubundi umushakaho iki ubu mutongana mushaka iki reka tureke natwe tubasubiza wowe kuki ushimishwa no kuza kuvuga ibintu by'ibitutsi wajya uvuga ibyiza kubera ko batagusubiza ibyiza ariko rero reka twibutsa n'abantu niba ushaka gutukana si uko se ujye uganiriza umuntu muvugane ibyanyu ku ruhande ariko uzanamo ababyeyi ibyanyu ko ibyanyu nawe umuntu uba mu cyaro uba waravuye iyo ngiyo uje mugani wawe gupagasa nk'uko ubivuga njyewe nicyo cyamba abajeta mama wari aho ngaho kuba yazanamo umubyeyi rero ntabwo aba ari byiza nyine abantu twihangane yego rero umubyeyi ufite abakwe ibaze iryo shyana afite abakwe afite abakwe hari abakwe afite hano i Kigali hoya baba iwacu baba iwanyu mbose baba mu cyaro ariko hari famiye ufite inaha aba afite inaha ngaha baba ari abo kwa murumunawe hari abaguhamagaye bakubwira ko babasebeje bagiye bampamagara kuko urabona murumunawe n'abasaza be hari abafite abakobwa b'abanjeniyeri bakomeye n'umugabo we ngira ngo akora muri ngoma witwa Cecile hari nanye mukuru we murumuna ufite umuhungu utwara intuze ukora ku kibuga cy'indege utwa Valensi urumva ko abo bose bafite indangagaciro iyo babibonye ntabwo babikunda
nagabari byiza natashi okay rero turabashimiye tushimiye ikiganiro cyiza nagiranye na Vava murakoze nawe ndagushimiye ko waje kumva ubutumire bwanje murakoze ubutaha hari ibindi twavuganye ku ruhande nyine ariko reka dusoze tubashimira tubasaba gukora subscribe ni ibintu bitagoye cyane ni ibintu byoroshye ni ugukanda subscribe byonyine ubundi ukajya gukurikirana ibiganiro byacu ikindi nabasaba uwumva nyine hari content twakora ya yabashimisha nange hari ibintu byinshi mbafitiye uko muzagenda mubikurikira nyine uko muzagenda muyibona ni byiza cyane guys rero ikintu nabasaba ubu ngubu tuvugana mujye kuri YouTube channel ya Vava harya yitwa Vava TV show Vava TV show asoye indirimbo nziza nziza cyane yitwa ngoma y'abanyarwanda mugende mukande share subscribe ndetse na comment reka turirimbireho gato yadusoza ikiganiro ubundi mugende murebeho indirimbo ye nyaboneka mujye mwibuka mukande ka kantu Imana izabahemba nuko ka subscribe nakintu babitwa kabe subscribe kakandi kumukara mugakandaho gusa nokuri nta kintu bitwaye bavuga nuko bayibonye niba bayikunze ngabirimbaho gatoya twumva kabeho ngoma y'abanyarwanda kabeho ngoma y'imihigo kabeho ngoma y'umurage kabeho ngoma wampaye ijambo ndirimba ko ngako iyindi bagende bayirebe kuri YouTube channel yiwe yose muyirebe muyirangize ni indirimbo nziza cyane Vava yarasirimutse cyane ciao murakoze.